Богодурим, фугудурим, мара. Дурим бого, дурим фугу, дурим мара. Muri iyi minsi mu Rwanda ikoreshwa ry'imbuga nkoranyambaga rikomeje gutera imbere. Abantu benshi bakoresha imbuga nkoranyambaga bashaka amakuru ndetse banayasangiza abandi. Hari n'abandi bakoresha izi mbuga nkoranyambaga. Muri iyi minsi urubuga nkoranyambaga ruri imbere y'izindi zose ni YouTube. Mu Rwanda rero hari umukobwa ukomeje kurikoroza kuri izi mbuga nkoranyambaga. Nyiransengiyumva Valentina niko yitwa. Uyu akomeje kuvugisha benshi ku mbuga nkoranyambaga binyuze mu buryo aririmbamo n'imvugo ze ziba ziganjemo cyane gutebya. Mu minsi mike ishize nibwo uyu mukobwa uvuka mu murenge wa Kirimbi mu karere ka Nyamasheke yatangiye kugaragara mu biganiro bitandukanye cyane cyane kuri YouTube. Ni umukobwa uvuka mu muryango w'abana batatu akaba umuhererezi. Avuga ko amaze iminsi mike mu mujyi wa Kigali. Mu biganiro bye yaje kuvuga ko ari mwene wabo wa Bamuriki Edouard wahoze ari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'urubyiruko n'umuco. Avuga ko ari umuhungu wa mubyara wa nyina. Ari kuri Rose TV show yagize ati: "Navuye i Nyamasheke, intego yanjye nta yindi ni ukumenyekanisha impano yanjye, ariko nkashakisha buri wese, yaba umuyobozi, yaba umunyamakuru, yaba uw'iwacu, uwo dufitanye isano n'uwo tudafitanye isano, kugira ngo mumenyeshe ibihangano byanjye amfashe." Icyo gihe ngo yabanje gushakisha Bamuriki, amuhamagaye ntiyamwitaba, ariko ahorana ibitekerezo ko nubwo atamwitaba umunsi umwe azamutungukaho. Ngo ntibyakunze ko babonana kuko Bamuriki amaze iminsi afungiwe mu rugo. Mu biganiro bye Nyiransengiyumva yakomeje kwifashisha indirimbo yahimbye zakomeje gusetsa benshi bitewe n'uburyo aziririmbamo. Zirimo iyo abaririmba ati: "Dore imbogo, dore imvubu, dore impara." Byatumye abantu benshi bagenda bakata uduce tw'indirimbo ze bakadusakaza ku mbuga nkoranyambaga. Aka ni kamwe mu duce tw'indirimbo uyu mukobwa yaririmbye ziba zuzuyemo gusetsa. Watinyutse Bruce Melody afite abafana b'abana bo mu cyaro bakunda indirimbo ya Bita. Ahehe, ndakwanze ndakwanze nushake na unyange, ndakwanze ndakwanze nushake na unyange. Ahehe chu, ahehe chu, ahehe chu.